Haleluya. Aravuga rero ngo ujye umuhanga amaso, ngo kuko ajya arinda umutumbiriye, ngo ku manywa na nijoro. Haleluya. Ntukamukureho amaso yawe. Yavuze ngo naho wagera mu mwijima, ngo ukabona bimeze nko mu kabwibwi, bisa naho bugiye kwira, ngo komeza umutumbire. Ngo nuramuka ugeze ahantu ubona mu nzira ari imfungane, ngo nabwo ntukamukureho amaso. Haleluya. Ngo ukomeze umutumbire, ngo kubera yuko ajya arinda umutumbiriye, azakugezayo amahoro. Hari ubuzima tugeramo tukabura inzira, bigasa naho ari mu kabwibwi, bigasa naho bwije. Haleluya. Bigasa naho butangiye kwira mu buzima bwacu, bigasa naho dusa naho tugeze mu buzima bw'akabwibwi, ariko aravuga ngo nabwo ntukamukureho amaso. Imana ishimwe cyane. Ugeze mu buzima ubona, ukareba imbere ukabona nturebayo, ugashaka icyerekezo ukabona ntukibona, ubuzima bwawe bukaba busa n'akabwibwi, bukaba busa naho butangiye kwira, ngo nabwo ntukamukureho amaso, ngo ujye umuhanga amaso. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Hari igihe twinjira mu buzima, ubuzima bumeze nk'ubutangiye kutwirana, umuntu akabona ntakibona hanze nk'uko yabonaga ku manywa, umuntu akabona ntakibasha kugenda nk'uko yagendaga, umuntu akabona ntakibasha gukora nk'uko yakoraga, umuntu akabona ntakibasha kunguka nk'uko yungukaga, umuntu akabona ntakibasha gukundwa nk'uko yakundwaga, umuntu akabona ntakibasha kwitabwaho nk'uko yitabwagaho, ntakibasha gukorera Imana nk'uko yayikoreraga. Ubuzima bw'akabwibwi tujya tububamo umunsi ku wundi, inshuti y'Imana. Ariko umuririmbyi aravuga ngo nubona busa naho bwije, ugeze mu buzima busa n'akabwibwi, ngo busa naho bwije utabasha kureba inzira, ngo nabwo ntukamukureho amaso. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Jya ukomeza umuhanga amaso, jya ukomeza umutumbire, ngo ajye arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Imana ishimwe. Haleluya. Sinzi ubuzima urimo, ndumva umwuka w'Imana atangiye kumbwira ibintu. Imana ishimwe cyane. Sinzi ibihe urimo bimeze nk'akabwibwi, sinzi ubuzima urimo bumeze nk'akabwibwi. Umucyo, amanywa arimo arashira ku buzima bwawe, urimo urabona amanywa agenda agabanuka, ugenda winjira mu ijoro, ugenda winjira mu kabwibwi. Ku manywa, nshuti y'Imana, biroroshye kuko ukoresha amaso yawe, ugakoresha amatwi yawe, ugakoresha ubwenge bwawe, ugakoresha ibirenge byawe, ugakoresha amaboko yawe, ugakoresha umunwa wawe, ugakoresha isura yawe, ugakoresha ibyo ufite. Ku manywa biroroha kugenda, ku manywa biroroha gukomeza, ku manywa biroroha kubigumamo, ku manywa biroroha kwihangana, ku manywa biroroha, nshuti y'Imana. Ariko ndumva muri njyewe ndimo ndabwirwa abantu bageze mu kabwibwi. Haleluya. Abantu babona ubuzima bwabo burimo burinjira mu kabwibwi, burimo burasa naho bwije, utangiye kuyoba inzira, urimo urashaka inzira ntuyibone, icyerekezo wari waratangiye n'inzira wari waratangiye ukaba urimo urayishaka ntuyibone, inshuti y'Imana, ukaba usa n'uri gukabakaba, ukaba usa n'uri gushakisha urumuri. Haleluya. Yesu aravugana nawe muri iyi saha ngo ntumukureho amaso. Haleluya. Ntumukureho amaso, nubwo bisa naho utareba inzira, nubwo bisa naho utareba iyo ujya, nubwo bisa naho utakibasha kubona neza, nubwo bisa naho utakibasha kumva neza, ariko aravugana nawe iri jambo ngo ntumukureho amaso, komeza umutumbire. Haleluya. Ngo kuko ajya arinda abamutumbiriye ku manywa na nijoro. Ntabwo ajya abarinda ku manywa gusa. Abatumbiriye Kirisito, niyo bageze mu ijoro ryabo, niyo bageze mu kabwibwi kabo, aho butangiye kwira ku buzima bwabo, ngo Yesu nabwo arabarinda. Haleluya, haleluya. Ntabwo Yesu aturinda ku manywa gusa. Haleluya. Iyo utumbiriye Kirisito mu buzima bwawe, ukamutumbira ku manywa, ukamutumbira nijoro, iyo ijoro rigeze ku buzima bwawe, iyo ijoro ritangiye kwira, utangiye kubura inzira, ntabwo aramanuka akakurinda. Haleluya. Aramanuka akagushakira inzira, aramanuka akavugana nawe, aramanuka akabana nawe. Haleluya, haleluya. Ngo nujya ubona utangiye kuyoba inzira, ngo bisa naho butangiye kwira, ngo bigeze nko mu kabwibwi, ngo ntumukureho amaso, mutumbire, ntumukureho amaso. Ndumva umwuka w'Imana avugana nawe uri hano, watangiriye ku manywa, amanywa y'ubuzima bwawe uyabamo, uyishimiramo, ukora ibyo ugomba gukora, uritanga cyane, ukora cyane, ariko urabona amanywa arimo aragenda asa n'arangira ku buzima bwawe, urimo uragenda winjira mu kabwibwi. Aho butangiye kwiraho ubuzima bwawe.